Ngiye kubagezaho igisigo cya mbere cyitwa Arancanga. Umuntu arancanga namubuze ifato. Ndangije rero mpita muhimbaho igisigo kuko umuntu aracanze birenze. Yashatse kwigira ishyano umusanga heza habi no. Twagiye. Arancanga, njye ndamureba nkabona byinshi, yandeba nkabona byinshi, bityo nkamwibazaho byinshi kuko musanga muri rwinshi, aboneka hose nk'ishishi. Atandukanye n'ibiremwa byose, afite ububasha kuri ibyo byose, akabigenga aho ariho hose, afite ubwenge kubirusha byose n'ubwigenge ku isi hose. Ariga akavumbura byinshi byiza, kubaka agatura ahantu heza, izo nyakatsi araziheza. Yageze mu mudugudu arineza, ahora ashaka icyamuhaza. Iterambere mu masiyansi rirakomeye nka Hamasi, rirakataje mu mpande z'isi. Ibyo byose birakorwa n'umuntu ku bw'ububasha bw'iyamuhanze. Ariko se kandi wowe unyumva ko nkubwira yuko acanga, ugira ngo buriya si umuhanga? Uzagana iyo kwa muganga urore imbaga ihamusanga. Erega nawe arabasanga, akabakura mu manga, akabasubizamo ubuyanja, bagataraka bakava ishyanga bamaze kurya imbiga ya muganga. Amagorofa ngayo n'inganda, imihanda irubakwa n'imiganda, ab'incaricari ntibahagenda, abakomeye bose barahakunda, kuri bo nta kijya kibahenda. Ibyogajuru iyo mu kirere abitumagiramo nka Babere, ahora yicuma ajya imbere maze akajya mu kirere, muri we yumva afite amarere. Yigeze kwambara ibirere ntacyo akinga ku mabere, kubona impuzu ari mahire, none bafite amarere, yageze mu iterambere. Ubanza ari byo bituma acanga, nawe ubwe akicanga, yumva byose byamusanga, Imana nayo ikamusanga, ngo afite byose yirusha ubuhanga. Ariko se yiha agaciro ate, akunda urwa nk'aho ari ihame, kwifata kuri we n'ingume, umubiri we nguwo n'iteme, ateye isoni, ateye iseseme? Agaciro karakiyambura kubera kwitwara nk'urubura, ashaka ibisingizo atagira, ibyo afite byose akabimara, bikamupfura akamira uruhara. Iby'ubu, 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 ndavuga ibintu umuntu ashaka bikamutanya n'umutaka, ari abavuka ari n'ababyiruka bose babifitiye icyaka. Nyamara ntuseke, arancanga, sinjye gusa, twese araducanga, aho ariho hose ndahamusanga, ni ikirumira habirazi gucanga, umwirinde atakumena impanga. Muganira mwese mwemye, munoganya byinshi mwese mwemye, mu kanya gato akaba arimye, agahinduka nk'igitemye, akanyanyagira nk'ifu yumye. Niyo yaba mukuru wawe cyangwa se umubyeyi wawe, ntihajya haburamo umuhwere akagutesha icyo uhawe, ahorana inzara y'ibyawe. Nyamara ntuseke, arancanga, iyo umurebye ubona ubuhanga, ibikorwa bye bigana imanga, rimwe na rimwe arutwa n'injanga, akegeta cyane nk'umuswa. Ese ibyo bizaherera he ko mureba nka buri ngohe? Urukundo ntarwo, nta mpuhwe, dore yabaye igihuhwe. Uburanga ntabwo, nta mpuhwe, yarambiye kuba ikiremwa, ashaka kuba umuremyi. Ko mbona yaje rigatumwa, atanashaka n'intumwa, ubu ntazaba ikivumwa? Arancanga nawe akicanga, aracanze, afite amacenga, kumucengera biracanga, afite incenga n'amacenga, aciye inyanja ingana umucanga. Agira neza akagira nabi, akunda neza akanga nabi, yubaka neza agasenya nabi, asenga neza agahakana nabi, agirirwa neza akagira nabi, arerwa neza akarera nabi, akoreshwa neza agakora nabi, ahembwa neza akiba nabi, arara neza akabyuka nabi, agenda neza akagaruka nabi. Si ubusinzi si n'ubusazi, si ubusaza si n'ubusuherezi, si imisango si n'ubuseserezi, si ubuse n'ubusizi, ni ubusizi buzira ishozi. Afite imanga imujyana ishyanga, acenga Imana agana imanga, ni nyiramataza ahora abunga, arangara agana imanga, ni umugwagasi azagwa ishyanga. Asanga Imana iramusanga, asiga isayaga n'isonga, asuzume isi, asiga ibishunga, asigeho, asigeho adasenyuka, areke gucanga b'igisonga. Iyi nganzi iganza isukira isukirwa, ihorana impamba maze igwiza ingamba, bityo ye kuzamba, yari umusizi uhimbaye n'uruhongore rwaharaze umutazo yo kuhunda amahundo atoshye, agahembura buri wese, nkaba umuhanzi uhanganye n'ibihuga bihuha umuhengeri uhungabanya uruhongore, nkaharanira guhagarika icyo cyogo gihabanye, umusizi usiga mu bisigo, nkasigira inganzo abatuye isi, bagasusuruka, bagasagamba, bagasingiza. Semana Dominique Bucece. Aho. Amahoro ku bakunzi banjye bose bankurikiye aho bari. Amashyi yacu na yanjye na Venuste, amashyi abiri yacu abaye iyanga. Reka nanjye nyihe. Nyamara arancanga.